Yesi reka twongere tubahe mwaramutse abandi tubahe mwiriwe bitewe n'ibice muherereyeho ku isi, aho buke tubahaye mwaramutse, aho bwije tubahaye mwiriwe. Twongere tubifuriza amahoro y'Imana no kugubwa neza no kugira amahoro ya Nyagasani. Ngo utameze neza ihangane, ni ibihe kuko ubuzima ni paje. Uyu munsi bishobora kuba bitameze neza ariko ejo Imana ikongera nawe ikaguha ibyishimo nk'uko yaba yabihaye n'abandi. Rero ni ugukomeza kwihangana muri ino si, niko imeze. Ubuzima nk'uko tubivuze ni paje, burahinduka. Ejo uyu munsi ushobora kuba umeze neza ariko ejo ntumere neza. Ubwo rero namwe mubyumve yuko ubuzima ari paje bugenda buhindagurika. Nk'uko mubibona rero tuje kubatangariza inkuru y'uyu mugoroba itugezeho incamugongo y'umubabaro cyane. Nta kundi twabivuga, nta kundi twabikora, gusa ni akababaro, ni agahinda. Tuje kubatangariza cyangwa se kubabikira aho twabonye amakuru y'incamugongo ya Colonel Ruterera wari ufungiwe muri Kinshasa muri prison ya Ndoro, aho ubutegetsi bwa Gisegeti bumuhitanye ari hapfiriye azira akarengane, azira ubusa, ari ubugambanyi gusa bwo kubera ko bamukekagamo ko ashobora kuba ashigikiye MRDP twirwaneho, ashigikiye na koze yabo. Icyo akaba ari cyo bagendaga bamuziza, kandi nyamara nubwo rwose bamubaje ngo se yari azi makanika akabyemera, mu bwo baburanaga bamubaza makanika bakavuga ko ari umusirikare mwiza kandi uri kurwanira kuko aharanira uburenganzira bw'umuturage wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Rero akaba ari nacyo cyane yazize, bagenda bamushyiraho n'ibindi ibyaha. Rero akaba ari intwari cyane, mwabonye ubwo yaburanaga avuga yuko we azira ubusa, nta cyaha afite, ariko leta ya Kinshasa ikomeza kumushinja ibyaha. Akaba rero aguye rero aho ngaho muri prison y'i Kinshasa ya Ndoro. Akaba ari ubugambanyi burimo benshi, harimo ba Kongoro n'abandi bagambaniye uno mugabo, ndetse na Gisekedi na leta rwose iri hamwe ya Kongo, namwe mu basirikare bakomeye bagiye bagambanira uno musirikare bamuziza ubusa. Rero akaba ari inkuru y'akababaro, y'agahinda. Uyu ni umusirikare ukunda igihugu n'ubwoko, ndetse akaba yari umusirikare w'indwanyi kabisa, ari umusirikare ufite ibigwi byinshi, benshi bamuzi mu ntambara zigenda zitandukanye zabereye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, guhera mu gukuraho ingoma ya Mobutu, akaba yarayirwanye, ndetse n'izindi ntambara nyinshi zo guharanira uburenganzira cyangwa izo guha uburenganzira umukongomani kwishyira akizana, ndetse n'ubwoko muri rusange bw'abanyamurenge, aho yagiye atabara benshi, aho yagiye agarura umutekano henshi mu bice byose bagendaga bamutumaho. Ruterera n'izina rikomeye cyane ry'intwari, ni umugabo w'intwari utagereranywa, tutabona uko tumuvuga kubera ubutwari bwiwe, ubwo gukunda abantu ndetse no gukunda igihugu. Yari umugabo rwose wabonaga kabisa ko ahagaze akunda abantu n'igihugu. Uyu mugabo rero akaba twabonye amakuru ko yitabye Imana. Colonel nyakubahwa rwose, reka tunamwite nyakubahwa kubera ko yari aribereye, apfuye nk'umusirikare, apfuye nk'intwari, kubera ko urugamba rwose aho yarwanye nta na hamwe yigeze asubira inyuma, kubera ko aho yarwanye hose yaratsinze. Rero tukaba twihanganishije umuryango wa Colonel Ruterera ndetse n'abavandimwe bose, ndetse twihanganishe n'abana ndetse n'ababyeyi bose aho akomoka n'abamukomokaho bose, tubihanganishe n'abanyamurenge muri rusange, kuko ntago yarebaga, nubwo yari umusirikare wa leta ntiyarebaga ko ari muri leta, yarenganuraga na buri muntu wese warengana. Ni ukuvuga ngo rero Ruterera akaba yitabye Imana uyu munsi azize akarengane ko kuba yarabeshewe, bamurega ibirego bidafite gihamya, ndetse no mu gihe yaburanaga hari umwavoka we yaravuze ati ararengana
uyu ni intwari yarwanye intambara nyinshi, yarwaniye igihugu, yitangiye igihugu, ariko ibyo bamurega ntabyo kuko nta ruswa yariye, nta muntu yishe, ahubwo ni ukumukekamo gusa kubera n'ubundi ya sura imwe batureberamo, mbese vizaje zacu batureberamo bakumva ko ngo dusa n'abanyarwanda, nk'aho n'abanyarwanda hari abasa n'abakongomani ariko ntibabita abakongomani. Ubwo rero ni ka karengane n'ubundi n'ubupfu bw'abakongomani batajya babasha kwitegereza no kumenya byinshi, rero akaba aricyo azize. Ubwo turaza gukomeza gukurikirana amakuru tumenye ese niki gute byagenze, niki ni indwara se yaba yamwishe, niki cyaba cyamwishe. Rero akaba ariyo makuru twari tuje kubatangariza rwose yo muri aka kanya. Umugoroba mubi cyane kuri benshi, umugoroba ubaye mubi cyane ku bwoko, umugoroba ubaye mubi ku bamukomokaho, ku babyeyi n'abana, umugoroba mubi ubaye ku banyamurenge bose ndetse n'abasirikare bakoranye, kuko iri zina rwose ni izina buri muntu wese yumvaga agahita amenya ko uyu mugabo ari intwari ku bamuzi bose, ku bantu bakoranye nawe, ku bantu babanye nawe, ku bantu baturanye nawe, bamuziho ubutwari no gukomera no kutagira ubwoba no guhagarara ku ijambo nk'umugabo, nk'uko yari ihagazeho muri pirizo, avuga yuko rwose Makanika amuzi ndetse ari umusirikare mwiza ndetse ukwiriye. Uno mugabo wabonaga kabisa ko ari umusirikare kabisa kamilifu, ntabwo ari nk'aba basivili ba Kongoro baza badakunda ubwoko b'abagambanyi. Ni umugabo utari umugambanyi, ni umugabo rwose wari uhagaze ku ijambo, ni umugabo wabonaga ntacyo atinya. Reka tumwifurize amahoro y'Imana, reka tumwifurize ineza y'Imana, reka tumwifurize iruhuko ridashira, tumwifurize iruhuko ry'abera. Ubutwari bwe tuzabwibuka, ubutwari bwe tuzahora tubwibuka, tuzahora tumutekereza mu ntwari zose z'Umurenge zabayeho, nawe akaba ari mu bamwe bagiye batabarutse, asanze n'abandi bose babaye batabarutse mbere, akaba n'ubundi asanze ba Koloneli Makanika, asanze n'abandi ba Koloneli ba Mutebutsi, asanze ba Gakunzi, asanze ba Budurege, asanze ba Nikola, mbese benshi babanjije nk'intwari bose urabasanze. Ni ukuvuga ngo intwari z'Umurenge ziri kugenda zitabaruka kandi zizira ubusa, zizira uko zaremwe, mbese babaziza tutaramenya kugeza n'ubu icyo yazize n'icyo bamufungiye kuko nta na kimwe cyumvikana. Rero reka dukomeze tubwire abanyamurenge muri rusange ngo dukomeza kwihangana, rero aheza ni mu ijuru, ariko kandi reka dushimire ubutwari bwawe, tugushimire ku bikorwa wakoze, tugushimire ku kivi wasize, iki kivi wasize abandi bari inyuma yawe, abo wasize, abo watreninze, abo weretse urukundo, abo weretse ubutwari, nabo bari inyuma kandi bazacusa, kandi uzishimaho ugiye, kandi tuzi yuko uzanezerwa, uzavuga ati hari abagabo basigaye bari inyuma kandi bazaharanira n'igihugu cya Minembwe n'igihugu cya Kongo hose n'agace ka Minembwe, abantu bakamenya yuko igihugu rwose kirimo umutekano kandi cyaharaniwe n'umwana w'umunyamurenge. Rero nk'uko mubibona kuri mikoro ni Eric yo kuri Tawara, reka tubifurize kugira amahoro y'Imana, ariko kandi tuvuga ngo rest in peace, kandi tukwifurije iruhuko ridashira, tukwifurije umuzuko w'abera, tuzi ko umunsi umwe tuzabona ubudapfa, kubera ko biratubabaje nkatwe, biduteye agahinda, ariko hamwe n'Imana ntabwo ducitse intege, hamwe n'imbaraga zatwirwaneho turi kureba ntabwo ducitse intege, kubera ko umunsi umwe aya maraso y'inzirakarengane, aba bacu b'inzirakarengane bari kugenda barengana ahantu hose, umunsi umwe hazabaho kwishima, abantu bazamenya ukuri, abantu bazamenya akarengane, kandi natwe tuzabihagararaho nk'ubwo. Mon Colonel, rest in peace, kandi Imana ikomeze irinde umuryango wawe. Banyamurenge mwese mukomeze mugire amahoro y'Imana, ndetse mukomeze no kwihangana kubwo kubura Colonel Ruterera, wari intwari yacu, wari intwari y'igihugu, wari intwari y'ubwoko.
itagira ubaguzi ahubwo yagiraga urukundo. Murakoze, mwibuke gukora subscribe no gukora share kugira ngo ibiganiro nk'ibi bizajye bibageraho igihe. Murakoze cyane.